Reka twongeye kukwifuriza tuguha ndetse n'ikaze twifurize amahoro mu masa mu byo uri mu byose tugati waramutse neza cyane weho umukunzi wa GB Sports TV udukwikirana buri munsi ku biganiro tugenda tubashakira tubakorera amakuru tugenda dukura hirya no hino tukayakwegereza wabakoze subscribe ni ibintu by'igiciro cyane natubwiye ati uwo utarayikora ukabugeza hano akaba ariyo nshuro yawe ya mbere nyaboneka wivaho udakoze subscribe kandi tugusabwa gume ubundi umenye GB Sports babagamije iki cyane nawe uzagenda udukunda rero ngiye muri kumva ni Pipe uri kuri mikoro za GB Sports mugiye kubana mu kiganiro cya sport kibuze kwifata hafi iminota 30 aho tuze kugaruka ku ma equipe yo kumugane w'Iburayi kuko dore championnat zaratangiye hose yaba muri La Liga yaba muri Premier League champion mugiye mukunda cyane zose zaragarutse mu France League zose zimo ziragenda ziba rero n'umwaka w'imikino wa 2023-2024 tugiye kugaruka cyane tukaganiraho hani wacu mu Rwanda naho Super Cup yarabaga cyane ubwo ikipe ya Rayon Sports mwagiye mubyibona rwose yagishimisha abafana bayo ibyo tuzaza kubigarukaho byose tubiganireho n'izi transfer nya cyane kuri GB Sports TV byose no tuzaza kubiganirira rero muri studio nagomba ndimo ndinge nyine ahubwomba ndi kuna bagenzi banje akaribo tuzize kubana muri kino kiganiro bagenda badufasha gushishoza baturebera ama equipe ukuntu yatangiye championnat ama equipe ukuntu hagaze rero ibyo bikorwa nabo bagabo ndimo kugenda nkubwira ngiye kwakira muri kano kanya yes gado aramutse neza cyane Pipe congratulations thank you brother yes Patrick aramutse neza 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 kabisa mvaye mama congratulations kuko yageze ikenge mu cya Kristo ajya amazi menshi cyane se babwira ndetse abantu bari kubyumva se wimuhereye Yes nibyo nyine urumva iyo umuntu atera ntambwe buriya ni bimwe byumvikana ko uba waravutse ni bimwe byumvikana yuko uburi umuntu kukise ahari nabajya avuga ati hari ubukwe butatu uburyo bwe bwawe ati nabo nabandi nabo bavuga ati kuvuka gushaka bisanzwe ndetse no gupfa bavuga ko ari ubwo bukwe butatu rero hari n'indi migenzo ku bantu baba barakwikiye Kristo bana bagomba kubahiriza akayumva ko ari umuntu muzima nawe aho yicheza kumva nyararashikamye niyo mvu mayo muvandimwe congratulations abagiye adusangaho natwe n'ibyo yinjiye twagiye dutera twize ko nabo bose mwese mugira mutwaye muti congratulations nabandi bataragira icyo kenye mu cya Kristo nibwira ko nagari ibintu biteye isoni sibyo gato oya ngo umva hari ikintu kiyongereye mu buzima bwawe navuga ngo hari ukuntu umukinnyi ajya mu ikipe transfer ye ikamugurisha cyangwa se ku gaciro mpuzamahanga uhita ubona yiyongereye agaciro nanjye rero kuba narahamije mu maso y'abantu ko nakiri Kristo napfana nawe nkazukana nawe amen yabantu umvishe nanjye ari ikintu yiyongereyeho kabisa ntarabamajya agabivuga ku magambo nyine wenda bwo abamuzi bakavuga ati reya ni igikabyo akubura ku bantu bamuzi nyine bakaba dukurikiye batwumva buriya bamenye ko ubuzima bwahindutse Yes. No yaba kose yabemeje. Yego nibyo ngibyo rero reka rero tugaruke muri kano kanyamba haye ikaze muri studio ngirango abakunzi ba GB Sports tutumaze weekend tutavugana nabo. Ariko nago tuba twahumye kubatekereza mu byo kubashakira amakuru muri kano kanya rero nago tuze kwizima amagambo ngira ngo abantu wenda kuri ka update kananjya ngo hari kandi bari mushimye ko yagiye wadukwikiye abaje bisotaza bati nago twabivuze nuko twabati mujye muza muri group ya WhatsApp mumenye ibindi bintu ariko wenda uwo yaragiye so rero ikintu nangiye kuraso najya ngo dutangire ngo muri English Premier League championnat ikunzwe n'abatari bikiya ku mugabane dutuyeho ndetse no ku isi hose iratangiye ku munsi wa gatanu tubasha kwihetera ijisho irasojwe ku munsi wo ku cyumweru turayirebye ndetse n'ejo wenda bazakina ba nyuma mu wiki ya mbere ariko nk'abakunzi ba football nk'abanyamakuru murebe mu mpande zose waba uri umufana waba uri umunyamakuru iyi championnat itangiranyije imbaraga hari udushya tuyirimo hari amayeri menshi tatike za Arteta nari gusobanukirwa ngiye wenda mwaza no kumfasha kugira ngo nzimenye donc bimeze bite Pep Guardiola mu madefense bimeze bite mutubwire iyi championnat rwose muzi kumaze na Liverpool mutubwire itangiye message ni iyi murakoze mwanya ni wanyu kuri Premier League nyine buri sezo batangirana ibintu bishyashya urabona ko Man City yo the same story
ibyikina system ikina uburyo ibipanze bo nibisanzwe nyine kuri Man City kuri City as usual nyine mu Man City ko tisanzwe tuyibona akaba nanga ukora Arteta na wasa nk'uwatangiye kwigana pe gusa bintu tudatinze nshaka kuza gutinda cyane ariko sumu kuri Man City defense yo ni kuri abasanzwe bakina donc bakubwira kari kane kane gatatu ariko ugiye kureba ubona ni kuri yarasoje cyane ahubwo ndite hindura n'abakinnyi ari bukire mu kibuga urana ko abakinnyi bahagararamo ayibona atari kane gatatu nyine bo system bakina ni imwe ahubwo abakinnyi bakina ni bagenda hindura urana ko Pep ukina amaze kubaka urana ko ikipe yose yaramwumva okay abakinnyi bose afite ibyo ashaka kubakinisha byose ibyo aribyo byose bose urana ko babyumva Ebumva nk'umuntu kwa gatanu akinye nta stories urimo nta idea urimo hako n'undi stories akina ya system hano ukabona nyine barabyumva nyine ubona ikipe yose irabizi nyine irabyumva aho ukabona ko bisa nk'ibiri kugorana cyane bende bitewe nuko abakinnyi aba yahinduye n'urwego rwabo ruba wende ruba rutoreje cyane ko wenda nuko amahirwe yari bane ariko kirinye kakaza ko wenda ikipe wenda nkuru nawe byari umugore kare abakinnyi yari yakizemo ariko nyine urabona imana y'abakinnyi be bose urabona ko ibintu atoza nyine barabyumva ok nta kibazo dukomeza kuri Arsenal urabona nawe ari gushaka kwigana nabibonye no mu makipe menshi sinzi impamvu ari gushaka gukina ibi bintu urabona abakinnyi sinzi nimba ari ibyo kumugana n'abatoza baba batumye simbizi mwaje kuri Tottenham urabona nayo nibyiri gukina umukinnyi ari kuri kabiri ariko bafite umupira yagiye kwikinira Mediane ibyo ku Rwanda yabivuyemo urabona kuri Liverpool Ronaldo yitwanga kina kabiri ariko bafite umupira ari kwigira gukina muri Mediane nyine sinzi abakinnyi nimba ari iby'abatoza bari kubatuma nimba wenda ari kwizera cyangwa ari ukumva ari wenda imyanya bakina bayirambiwe cyangwa ibintu byo gukina ngo ku mwanya umwe wenda hari byacitse simbizi ariko urabona ko muri Premier League byatangiye guhinduka kandi mu makipe menshi urabona ko bisa nk'aho nyine ni Premier League nyine buri gihe ni ibintu byayo ubona ubona nyine na match zabo zishishikaje bitandukanye n'izahandi Premier League nk'uko Patrick yavuze ni championnat ibitegerejwe n'abakunzi batari bakiya ku isi ngo ni championnat irebwa cyane ku isi twese nk'abakunzi ba Premier League tuba dutegereje kureba ya makipe atarata akomeye mu gihugu cy'Ubwongereza kuri jone ya mbere biraza kugenda bite ese ya makipe duha amahirwe yo kumanuka kuri jone ya mbere baraza kuza kuba bameze gute navuga kuri jone ya mbere rero nko kuri ikipe atandatu uretse wenda nka Manchester United itarakina nibuze gukina uyu munsi nabwo saa tatu ariko kuri hariya yandi twarayabonye ubwo atandatu ndi kuvuga ubwo ngiye gukoraho Man U nkiremo Tottenham nako ikipe ya Tottenham iraza kujyamo kuko Newcastle nambona isanzwemo ko ngiye nayishyizemo ubwo Man U niwe tuyiretse tuyishyize ku ruhande kuko itarakina nk'uko kuri match ya Man City nta gitunguranye nyine yatweretse ikipe ku rwego rwo kongera gutwara na shampiyona ku nshuro ya kane ikurikiranye urwego rwose yari yatweretse ko yerekanye ko mwavuga kuri Erling Braut Haaland nk'umwataka wabo nyuma yo gutsinda ibitego 36 agarutse nawe mesaje rimwe agarutse ushobora no kuba yatsinda na 40 naho bwisezo urumva urwego yongera rwerekana ko sezi ishize yaratsinze nabwo match ifungura Premier League match ya mbere bityo wa mbere watsinze abitsinda ikipe ya West Ham none ubu ngubu yongeye n'undi kuri sezo nabwo afungura atsinda bibiri abitsinda Burnley urumva ko nakabuza Man City n'undi racyari yayindi ntacyahindutse nubwo atakaje umukinnyi nka Riyad Mahrez na Gundogan tugiye ku kipe Arsenal abantu benshi twari twiteze kureba Arsenal se iraza gutangira gute iribuze gutangira yakira ikipe ya Nottingham Forest yarwanaga no kutamanuka gutangira kuri Emirates Stadium urangiye amasaha sindigwe kumozo cyane kuko amasaha n'ubundi turazize amakipe yagiye sikina saa saba agatsindana na saa bitanu ariko Arsenal navuga ngo yazize nubwo yatsinze match ntabwo yigeze ikumvika urakoze cyane ku bijyanye n'imikinire kuko numvaga difference iri buze kuba nka handicap bitugubiye difference y'ibitego bibiri ishobora kuba hagati ya Arsenal na Nottingham bisa no kuba byiza itsinda bibiri ku busa ntabwo baza kuyishyura match irangira nta nkuru wabonaga ko nyine baza kwishyura mu gitego kimwe wabonaga ko nyine Arsenal ntabwo nyine igeze dukumvika nubwo ari ku Emirates ko nigeze dukumvika
yari ikipe nyine indi Arsenal ya kabiri twa duhana amahirwe kuba yagira icyo twara muri Premier League. Yes, ukomeza wenda kwa makipe ya Manchester dukomeza ureka ukomeza kwikanukana wundi dukomeza n'andi makipe ari hasi. Ku ikipe ya Manchester City ubirebye nk'umuntu ushishoza football nyuma yuko De Bruyne yavuyemo nago progress yakunze kuba ari nka yindi. Nubwo bonge bagakina bagatsinda ibindi bitego. Ariko n'ijya kwirebora abana kintu kahinditse. Dukomeza kuri iyo nuza ya De Bruyne aramutse avuye mu kibuga. Ha makuru Arsenal nubwo nakai Havertz ugeze muri mu kibuga. Arazi kwisanga kuri atake nawe kugira ngo akurinde bikomeye akabangamira abantu bariyo akaza no kwisanga kujya kuri rwa Bukayo Saka no Steel nabwo kugenda gukina cyane ukanara karimise kuri Bukayo Saka ntakinyeze dukunze kutwo tuntu ubundi ukomeze suri kugucya mu ijambo duhereye kuri Man City nkuko Kevin De Bruyne Kevin De Bruyne ni Man City nge akakantu nge nkunda kuvuga Pep Guardiola n'umuhanga n'umutoza w'umuhanga numutoza ugira ama principe amahame agenderaho ariko ayo mahame yose yarayirengagije afata umukinyi ka Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne ndagira nkubutse ko niwe mukinyi muri Manchester igura abandi bakinyi bose yarabaguze ariko niyo imisigaye matigeze agura ariko na nubu ugaragara ko ari we mukinyi Manchester yubakiyeho cyane cyane kugira ngo ubyumve neza Kevin De Bruyne nigeze kora pre-season yaje amo asimbuye kuri Manchester Super Cup cyangwa ikipe Arsenal ariko ibyo byose yarabyirengagije umutoza aravuga ati kanje kwa Baniri ndamubanza mu kibuga ko ndabizi niwe mukinyi mfite niwe mukinyi mfite ko yari kukubara ko ushobora kutamubanzamo kaba bana gutsinda cyangwa ukaba wazuka gatakaza mu tatu ruka bibona umukinyi nawe yaratunguye kubona abanza mu kibuga ariko nasi kafite imyitozo mu Kenya atatangiranye nabandi kandi wabonye ko nakisiyo y'igitego cya mbere ya nuza yarahinduye rodiringira ngo akireho umutwe harandeta tsinda urumva ko we akisozo z'ibitego abayazi ugaragayemo nubwo yavunitse Manchester City iri kuri dinga iyo Manchester City turundira ubundi muri make De Bruyne no City turundira ibintu byose urumva kumutakaza rero mu gihe batamufitiye biragora cyane bituma basafaringa kubize bitabigaragara ko ni mu kibuga mu gihe batamufite kuri match yani ukaso bizabagora amahirwe bafite nuko azaba ari Etihad wa na amahirwe cyane gukina ku kibuga cyawe mu masaha meza bazakina saa 3 urumva bizaba ari amahirwe ariko none bishobora kuzabagora urumva De Bruyne Manchester naho kuri ikipe Arsenal ku mutoza Mikel Arteta sinawe wenyine Mikel Arteta Guardiola nawe tabibonyeho cyane icyo kintu ariko abatoza cyane cyane nk'ari Ten Hag abatoza bameze kuriya n'abatoza umukinyi yiguriye agomba kumushyira mu kibuga kugira ngo akomveke nimba ari abose bo kumvika cyangwa abafana yerekane ko umukinyi yamuguze kuko akeneye cyo kiri kugonga Mikel Arteta uwitwa navuga ngo uwitwa Kai Havertz biragaragara ko rwose no kubeshya biragaragara ko umwanya muri Arsenal umwanya undi wagombye kuba kinani nka bimera 10 kwa Odegaard Odegaard ni kapiteni ntiyakica twese turabibona ko Odegaard ari ku rwego rwo hejuru nawe kapiteni noneho nawe kantu biragarafasha nimero 9 kuri ataka biragaragara ko Ketia ningene sinzi ni nka ni Marcus ni mpamvu ngiye bamushyira kuri attack ka Yafite kuko ni yagutsinda ibitego 20 igikondeshe twabivuze cyari cyo mpamvu mukinisha urumva ni ibintu nyine biba bigaragara ko Kai Havertz arimo arashakishirizwa kugira ngo akine ajya abone umwanya mu kibuga nibyo Arsenal yakinye system imeze nk'ya Man City wundi Thomas Partey asanga gukina kuri kabiri nkuko tujye tubona banuza nanuza nka Stones bakina muri Axe akagenda ku Mediane kagutagaruka muri Mediane no nago ubona ko Thomas Partey nari kutagaruka muri Mediane nubwo ndewe atavuga muri Axe ariko avuga kuri kabiri agaruka muri Mediane urumva style nyine ni ya system y'abo defanseri ariko mu defanseri tugaruka muri Mediane urumva nani niko yakinye ariko tukibaza kuki impamvu yakinye iyo system arabizi dekana nayo sinaga ari mu mwicaza kuko ngiye mbona atakuye no kwicana ngiye mbona nabwo gukina Thomas Partey na Odegaard nawe na dekana nayo sinyine ariko arabona ko Kai Havertz nyine ni yakina gukika Kai Havertz na arabura umwanya aramukinisha kuri attack ko byagaragaye ko Ketia ari kuri ubwo hejuru kumurusha umutoza rero wahitamo gukina system twara nibonye match iri kugenda irangira Kai Havertz irangije match yanarushye Ketia aza kuvamo nyine biragaragara ko Kai Havertz muri Arsenal ari muri ba bantu bavuga ngo njye mfite umwanya abandi mwe mushaka yakina he naje nipota zarikira ari umutoza yageze kutoza turi abana hari umukinyi umushuti wanjye yajyaga abanza kuri attack umunota 33 ya mbere akatamushyira muri Mediane ubwo kandi niko twe twabaga turi hanze kuko tukiri abana twakinaga mu bana kandi tubwira ati murebe none ukuntu umuvanye kuri attack we akuyemo akahita amubwira ati uwo muri Mediane urebe ukuntu ngo uriya ngo agiye kubikora muri Mediane kandi akamushyira muri Mediane
akabara byanze yihindutse kagita mushyira muri defense. Mhm. Uwa mu defense rakuye mugore buko nagiye kuri kwa muri defense ngo ari wabyishye. Mhm. Akagita mushyira no mwizamu. Match kaza kurangira ari mwizamu kandi ngo turi muri selection. Ubwo hari umutoza waje kureba abakinye yakifashisha yajyana mu byisho bya kabiri. Mhm. Cyangwa yajyana na selection twakoraga zo kujya hanze. Mhm. Ukibaza uyu mutoza ari kintu agameje muri uyu mukinyi. Wakibaza ngo kuri kai Havit. Arsenal ubu ngubu Mikel Arteta n'icyo agameje kuri kai Havit. Icyo bona mufasha sinabwo. Icyo kimwe mufasha. Sinzi cyo nabwo suzo ko nange cyose nakibaze wenda kuri kai Havit bye simbizi. Nge mbona ari nangira seza ariko bizasobanuka neza mbona mugani nka Patrick match twarayirebanye. Mhm. Mbona nibahura n'ikipe ikomeye ariko Arsenal tuzabona ishusho yayo neza. Mm. Kuko ngamubona ngiye taratwese ishusho yayo yaratwishemo. Mm. Naho ku makipe amanuka nkuko twari tubyiteze kwari kwiteze kureba ikipe nka za Sheffield za Rutoni twiteze naho uvuzi ko ngiye niyo makipe nashyizemo niteze kureba nicyo giye kuma gusa nkavuga kuri Rutoni nta kintu nyine yanyeretse ntiyanunguye niyo kumanuka no Sheffield ntabwo nigeze mbasha kureba match yayo wenda ngo yivuge neza cyane Ndiye bayo kumutoka tanda tu parasa basa basa ikakina bira muri buravuye Everton. Everton nyamaze yakinye match nziza ku bantu bayirebye nge umva umukomantete match yarangiye arimo aravuga ati Everton yahushije pe no gushi ibitego bitabareka kandi abantu barebye ahereye nasanze bavandi ngo bari kuvuga ngo mwembwe Everton ngakinye nabe je yarisha umuntu yarakubitaga amapoto umva kwa kutwarebye minota 5 ya nyuma ubona nyine isa nkiri hasi nta kintu ariko ukuri yarereye ati bari rejuru byatare abantu gahushije ibitego byarahushije pe Na, ano bariga nganda katuseye tirake Everton yeze turebe Everton bara basabiza hinduka ariko nimba yakoze match nziza kabira ta wenda cyari kibariye match nziza kwangirwa kuri ushoboka byose na match kakubera nziza kanabira ta ariko ikarangira utsinzwe ni bibonye ni football ni kimeze katitegeze turebe yes ni byo ngibyo wenda ariko yanandi makipe akine ku munsi wo cyumwe nabwo twetwiza amakipe y'abafana yanihurira gubwayo Pochettino ngira ngo umutoza mushyashya wa Chelsea nyuma yuko Chelsea tuvuze ngo ntabwo biyubatse cyane nkuko yari ibikeneye nyuma kurekura ariko iranganyije na Liverpool hari Haji amisaze kuri Liverpool twavuga tuti Liverpool ibyawe ntabwo bisobanutse cyangwa Chelsea tuyihe credit Chelsea ije ihagaze neza kurusha uko twakekaga Chelsea utahaye credit si ubwa buri mu bigi ejo narebye match ariko naratunguwe ariko abafana sinzi impamvu ubungubu ikintu maze kubona muri football muri iki cyambere si abakene maze kubona impamvu abafana b'umupira mudakwiriye kuzajya mwibanda ku bakinnyi cyane ariko mujye mwibanda ku batoza kuko abatoza nibo bakora abakinnyi Chelsea nibyo nta mazina y'abakinnyi bambaye gifite ariko ko nyine mu kibuga ni Chelsea nyine itoje kweri urabona ko iratoje nyine ona ejo kuri performance iri ku rwego rwo hejuru rwane rwa Chelsea performance iri ku rwego rwa Liverpool nyine ubona sinzi ikintu Liverpool ibura Liverpool ubona ko ariko Liverpool Klopp nagire vuba ashaka umukaseri kuko nawe amahirwe yagize nuko ari Chelsea nyine je Klopp akeneye umukaseri kuko tugiye mu kibuga ejo match yatangiye ubona nyine Liverpool ni dibare hejuru Chelsea baje nka ekipe iranda dogi kuko yanabubashye yanatujije bahitinda igitego cya mbere na code ejo Salah yabanje kuko kubita ipoto yabanje kubatera ipoto indi match indi contre attaque baro kwa Diaz igitego kiba kigiyemo
Atsindi kindi sara baracyanga cyahuruje. Kumwe kuko batsinze cyo kwa 18 ngo minota 25 ya mbere wabonaga Liverpool yiniri hejuru ko. Nyuma atsindi cyeretse atsindi igitego vari kacyanga umenya ari byo se bikangura. Cyuzuye nayo natangira zutera kina irakibishyura. Ibatsina naye cyakabiri nayo ivari bajaho iracyanga. Yego. Hafite mirangira nyine ubona nta nkuru. Bona na nkuru nyine ubona amakipe ruguru rwo. Yego. Igice cyakabiri none yara nimba Klopp arabwiye ibiki? Liverpool umupira ushakisha itoroshe kwere. Irawubura ni Chelsea ishobora gukora position y'iminota 5. Liverpool itarakora. Skibaza Liverpool. Ora Mediane ayo bayimenashije ku rwego rwo hejuru. Ntabwo mba kare fya kinani mero 6 bazabushobora. Ubundi yo none umenya hari Klopp ari bubyuka bidding ibi bya Caicedo nimba ari bunabyo menye we mu bwati turagwa ni mu 200 ku kwezi ku cyumweru. Byarangiye. Nako nyine Chelsea. Aho urana ngawe uri Liverpool irajya kwa Ravia 50 yatanga 60 none. Na Southampton. Kuko ntiri bukire namu ka seri fite ngo bizakunde. Nimba ari champion igorana isaba ibintu by'imbaraga sa mu muntu hano 60 ni Premier League. Ntabwo biri gukunda Liverpool na muka seri fite. Yes. Ya bintu byo ku mwanya wa kabiri ndajuriye ndisubira. Biragoye. Biragoye pe. Biragoye ariko kuri Chelsea ngiye kintu nayo vuba Chelsea igiye gutanga akazi nibyo cyakoze ndi kibazo ndi wigireho nimba izayikina idasimbuza nibyo ntazi. Na musimbura ifite. Wa hehe. Kayibashyiramo bose ari ba di pepure. Uri si James ako Chelsea yagira nibibazo. Uri si James yavuyemo yavunetse. Kubwa mahere katwizere ko wenda weekend azaba yagaruka. Umuntu witwa Ben Chilwell. Nawe nyine urabona buri bose ni ibikenyeri batabivunikira ariko kuri Chelsea ufite umwana beta Nicolas Jackson nawe ubona ko twaramuye hano kuri GP Sport niyo di Didier Drogba yaratwaraga ba Virgil kuri Liverpool ko ba Virgil akarifa ikipe irarangira Liverpool rero ugize ko Mediane yawe iri hasi u defense yawe iri hasi nagerageze ndabona ko defense yarananiwe Klopp nashaka numero 6. Yes, kuri Premier League rero tuzakwicumbikira aho ngaho kuko dufite ibintu byinshi cyane tubyuganiraho. Mu minota rero dusigaranye ndagira ngo turebe kuri La Liga, wenda turebe nko kuri Real Madrid yabashije gutsinda ibitego 3, Barcelona yanganyije ubusa ku busa. Then aho ngaho turebere ku izo nzozi twihuse tunazirebere hamwe na ekipe ya Bayern Munich itarashije gutwara Super Group. Bamwe ati Harry Kane azanye amahirwe yo kudatwara ibikombe hano n'ubundi na kano gakombe yari yandikiwe dore arakabuze ati ibi ni ibiki nyaboneka yaba azanye muri Bayern Munich kuko yagiye ko yanakinnye iminota runaka bamuhaye akajya mu kibuga agakina. Mudukomeze kw'ibyo bintu ubundi tuzokugaruka kuri Super Cup tujya no muri Transfers News. Duhere kuri Real Madrid. Real Madrid yatsinze ibitego 2 ku butsinda rya Atletico Bilbao. Ariko rero nyine nayo nta bintu byinshi nirimo irakina. Ubona ko nimba akoshobora kuba ari mu ntangiriro za sezo. Harimo imvune ikomeye cyane y'umugabo witwa Dele Militao. Nawe asanze Thibaut Courtois. Izamara n'amezi 6, ishobora ko yagaruka mu kwa 3. Urumva ko abantu, Real Madrid ifite ikibazo cyane. Abantu nimba ari ikibazo bagize cya pre-season, abonye batangiye no kubyibazaho Carlo Ancelotti. Ati pre-season mwakoze iri gutuma abakinnyi bose bari kuvunika ni imezite. Ni batangiye kubyibazaho cyane. Wana nyine ni bitego bibiri batsinze ku busa abana batsinze mu gice cya mbere. Ni bibiri bitatu. Bibiri. Ni bibiri. Bayern nayo iragerageza gusebera inanira birayangira ariko. Wana nyine Real Madrid nayo nyine nta bintu byatari rimwe yakira vuga ngo irakanganye. Muri La Liga nyine izagitwara. Tuvuge ko ngo na Barcelona na Shakhtar. Ngo champion igitangira. Ngo Barca kujya kunganyiriza kwa Getafe. Sibyo ko match yawe na nayirebye. Barcelona kujya kunganyiriza kwa Getafe. Barcelona ni hasi cyane. Buriya Barcelona gusa kino mfimo muri kino mfite wambaye shati na 16 16 16. Rafinha bamuha ikarita y'umutuku. 16 ni Romeo. Nabonye nakibaza ariko nawe aragenda nashije kureba kino Mediane. Romeo bavuye muri arawuze yakina na muri Girona nyabamu. Cyako nakina yinegeje kureba muri Barcelona ari nakwiri buze kuyipanga gute. Gusa byanunguye kubona Pedro asigaye akina nk'umuwinga. Pedri yashyiranye umuhinga rwose. Ibi byo batoza bikigiye bari gushaka kuri Gundogan witwa Frank De Jong ndetse na Romeo niwe bari gukina Mediane. Rafinha wabonye ikarita y'umutuku na Lewandowski na Pedri nyine nibo bakinaga imbere. Ubona ko nyine Barcelona nakirimo rwose babakinye nta kintu bakugezaho.
kinyamata wakibaza uretse rwanda whisky abandi barimo nino zamugezo ko baragenda bakakizengurukaho passe ikarangira nyine gukora ubusa kubusa mmm uko ni ubwo tete ko nuvuza yabonye rouge barcelona na geta face bona rouge no mpinda miki ya cyane nyine ntago ari kuvanga ni rouge akuze difference yego oya Yes, kuri Bayern Munich uburyo yatangiye mu season ndetse umusore Harry Kane hari cyo twabwaga bakunzi ba Premier League bashaka kumva kuri Harry Kane amakuru ye ku bakunzi ba Bundesliga. Yeah, icyo nshaka kuvuga kuri Bayern Munich. Mm. Magambo make cyane iki Bayern Munich ashaka kumwataka si ya Thomas Tuchel. Thomas Tuchel ndagira ngo tuhere mu ikipe ya Manchester ya Paris Saint-Germain. PSG uko yakinaga afite Mbappé afite Neymar bakinaga namwataka. Sa anza taka niko bakunda kwivuga. Namwataka numwafite. Ikipe yageza finale. Aza muri Chelsea, atwara Champions League, yageza finale Champions League. Akina namwataka afite. Urumva n'umutoza umenyere gukina namwataka afite. Oliver Kahn dusubira inyuma gato mu Champions League ngo Bayern Munich yavana ngumana Man City. Yaravuze ati Man City mpuye mu inkurije y'umwataka nimero 9 ukomeye. Twe nawe twari dufite. Uko bikora cyo pomutinga match akabiri nawe yakinye. Match za Paris za nako zose. Ntabwo ari match akabiri, match zose za zibakina na Man City nazo yakinye muri Champions League. Bituma ikipe ya Bayern Munich ishyiramo kugomba kugura umwataka. Ariko iyo Bayern Munich ntabwo yari ya Thomas Tuchel. Iyo Bayern Munich ntabwo yari ya wa mutoza bamwitaga Griezmann. Urumva aho bitandukanye ni Griezmann yakinaga umupira uri unavuga ngo uri offensive kurushaho kubigo ubona ko barabakinye ba Bayern babura wa mwataka nimero 9 ugomba kwita ukora finishing iyo yakinaga umupira nyine ukayibona kandi ikipe cyane ariko Thomas Tuchel muri character ye mu bintu byo tuzi ni umukinnyi ukina umupira uri defensive kurushaho ibyo ngibyo bigatuma muri system ze zose umwataka nka nimero 9 nkaruka ko yaraje muri Chelsea ubona ko biramunaniye kwintegra aravuga ati ngiyewe yarabitsinze match ya mbere ibanza atsinda Arsenal ibitego bibiri biramunanira aravuga ati ajye no mwitangaza makuru yibaza mu kigenda mwitangaza makuru ati ngiye banyinisha nabe bituma nabo n'imipira myinshi impamvu nari gutsinda urumva umutoza ikintu wabisobanuye ko iyo kipe cyangwa se imikinire idafasha abataka tafuvuriza abataka ko batsinda ibitego ndagarutse muri Bayern ugere mbivuge njye mbona yanatinze kwirukana kuko buriya yaje nibyo mukwa asimbuye Griezmann champion igiye kurangira ariko Bayern yagiye gomba igikombe kandi Griezmann yari uwa mbere arasa Bayern yagiye gomba igikombe cya champion bite no kwirukana rya Griezmann zuri tumone rwose ari kiba twawe nuko nayo byaje kwanga bikamera ibya Kiyovu nibya Uganda Revenue byo muri Uganda nyine ukamenta zone ukuntu bigenze ariko nayo yari igihombye urumva icyo bisobanuye ni kimwe sonye ko umutoza kukintu kirwa gutwara igikombe kuko umutoza naratwara igikombe ndetse muri Paris Saint-Germain namashami yagi twara muri PSG ariko nabonye nuza bizamugora ako basaba gari umukinyi ariko nkubwije ukuri biragaraga ko umutoza Thomas Tuchel gukintu cyo gutwara igikombe cya championa kuri we kujyana imikino 30 muri ine nuza bakira 34 gutwara imikino myinshi ikurikiranye utsinda byikurikiranye atari gukina igikombe kiri knockout stage biragoye kuri we mbona bimugoye cyane bivuga ko nabazi batamwishimiye uburyo yatwaye igikombe n'ubwo bagitwaye nakubwiye ngo umuntu witwa Harry Kane yayobye uriya mutoza kimurimo iriya kipe mu magambo make nta mutoza ifite uyu mutoza niba mugumisha hariya ntazatwara shampiyona Tarike n'icyo gikombe ari gikurikiye ntazakibona Champions League nta yo rwose nta bushobozi. Urumva Harike n'urumva yari obligé ko hari ibikombe runaka agiye kwiyandikaho n'icyo cya Super Cup icya championa cyo mu bintu bigaragara bimeze nk'aho kimwe ahubwo mu maso yange mbona bagikurwana Champions League cyane. Bakina ugiye kwatsinda ibintu. Uyu mutoza ni umuhanga cyane muri knockout. Umuhanga cyane knockout zo bamwitondere. Knockout stage ya mushamo ya Champions League. Ni umuhanga arindwa mubi. Cyo zitsinda azarirenga. Akina muhogo. Oya cyo byakunda wenda iri ya mbere ya nuzi iyo nabyumva ega turi ni ya mbere ya season turabyemera ikintu kitwa champion ngenda kubwiza kuri ugeretse ko ikintu kigo gwa imikino 30 yikurikiranye ura tufiye no gari match ya mbere ya season ariko nundi agiye gukora gusoza season tubona ibintu ari bukinye hari cyose mu cyashya ngo tuvuge ngo ibintu ari kubaka n'ibishyashya arangizanyije nabo seza twese turimo turavuga ati hano Dortmund nuko yabaye Dortmund ni ibintu byo utamenya ibihera igikombe bagiye gukina journée ya nyuma Dortmund iyoboye ahubwo ibintu utamenya ibihera igikombe Tuchel nawe yaduhishe bihana ibyo akina
No, no muri ziri gushaka kumama makipe kumukira muri ryatsinda nk'iryararimo ari kumwe na Barcelona Inter ikamunenera kurivamo. Tusheri naki. Bayeri yakoze konsere kwa umutozo gutoza izanuri tusheri nta kintu kimurimo. Yes, ngo Thomas Tuchel rero ibyo na Bayern Munich ibitoroshye nyuma yuko umusore Harry Kane yerekeje afite intego yo gutwara ibikombe adafite nkandi bakinyi kandi umukinyi ukomeye cyane. Ubwo rero reka dutegereze kuko icyambere deja yamaze kugihomba cya Super Cup bura byose bari ibikombe. Naho rero reka tunyoke tugaruke n'undi ku gikombe cya Super Cup hani wacu mu Rwanda. Turaza kutatugana ku musozo tujya muri transfer n'abonye zihari zikomeye cyane n'amakuru menshi cyane. Nimuze gusoza mutu Ariko bya Paris Saint-Germain nayo PSG kuza mu bimenya abantu. Ego wenda twasukwiga okay nta kibazo ariko reka tugane ku Super Cup gatoya wenda twasukwigana ku musore wayo nubundi tukata tugenda tugana ku musozo. Ngira ngo hani wacu mu Rwanda ni ku munsi wa gatatu itariki za 12 azukwezi kwa munani. Za 12 yego ngira ngo ni hano kuri Kigali Pre Stadium ubwo igikombe cya Super Cup kitabiriwe n'amakipe imwe iba yaratwaye igikombe cy'amahoro indi yatwaye igikombe cya shampiyona iyo ni APR rero ndetse na Rio Sport. Umukino ngenda kuvuga riseta ukuntu zarangiye ariko murazi kutunyuriramo mu ncamake ariko musobanura cyane tugane ubundi mutubwire ikipe ya APR FC yababashije kuyitsinda nda ifite ibitego 0 icyo ntagaba ari ibitego ifite ubusa ekipe ya Rio Sport mu mabara y'ubururu cyane abafana benshi ku kibuga cyane baberewe babasha gutsinda iyi ekipe ibitego bitatu harimo kimwe cy'umukino ndetse n'ibindi bya penalty n'ubundi iyi rero byose bikaba biterwa penalty urangiye mbona ziterwa nuko ikipe banakushije cyane ukabona byifata kubataye kwibiye mutunyura muri uyu mukino rero nyine zina mwakanda mu kibuga nda hanze kibuga turebe batangiye gukina turebe tactique zabo aba bantu kuri Sport twavuga tuti Sport ni ikipe ikina imbere y'abantu Sport ni ikipe ikomeye nkuko twayibonye kuko mu busanzwe twabonye muri prison imeze nka ijegera performance ku munsi wa gatatu yari iri hejuru cyane ikipe ya Sport ikina ifite abantu cyangwa irakomeye ubwayo Sport ifite umutoza ukomeye first of all Sport ifite umutoza ukomeye Sport ifite umutoza ushobora kureba umukinnyi akahita abona ko nta kintu umukinnyi yazamufasha nka Efaso yarebye Efaso urabona abayobozi b'ikipe ya Sport bari baramaze kwisitenga bavuga ko umukinnyi bazanye bawundi bavuga ngo ni kabutindi ni Efaso Efaso nawe yarabigenderaga urumva yari afite CV kurusha abandi bakinnyi bose bari baje muri Sport yari yaranyuze hose nawe arabigendera atangira no gusiba imyitozo ariko umutoza mu mbonize byari bahagije kugira ngo ahita abona ko Efaso nta mukinnyi murimo umutoza mu mbonize byari bahagije ngo ahita abona ko Bonner ari hejuru ya Tamari mu mbonize atitaye ngo uyu muzamu yaraje cyangwa abibuze ngo yagenze gute ngo yaguzwe ibi ngibi nahise nemera pe uyu mutoza koko amenyera umugabane wa Afurika umutoza koko nyine azi ibyo atoza yifite n'icyizere ni iki kintu cya no muri match zire ebyiri za pre-season yaba ya bakinye na Gorilla igipolisi yo de bakinye na polisi ngira ngo bakinye ari ndi bakinyera ikipe y'igipolisi kinini bakinye na polisi Kenya bakina na Gorilla ariko ndumva ni ndi bakinye na Vital muzo match zose ko twazibonaga twabonaga Rayon Sports ijagaraye navuga ngo dafite 11 babanzamo akubwira ukuntu rwatubyaye atameze neza kapiteni we ariko ntiyavuga ko atazamukinisha abantu abanyamakuru benshi bagiye bamubeshya ibyo atavuze yavuze ko ahubwo agiye kumwongerera urwego amagambo ye agiye kongerera urwego kapiteni wacu ntabwo ameze neza agenda amwongerera urwego no kuri match ya peri ngira ngo jo buriya ntuzambwire ngo ahangaha ngo abanyamakuru bavuga ngo yaguye clean sheet ibisobanuye kinini kuri defense iyo defense n'umuzamu hari ikintu kinini babisobanuye ubungubu credit nayo uyu mutoza wavuze ko agiye kuzamura urwego rwatubyaye wavuze ko Tamari atari ku rwego rwa Bonner nubwo Bonner wenda ari akarere yakoze ariko Knishiti already yarayikoze urumva uyu mutoza navuga ngo match yose nibyo Musayise nunuza Joaquim Mojera yakoze difference biragaragara ko ni nawe man of the match isasu ariko ujyanga avuye mu mbunda ari n'umutoza ushobora kuza akamukurisha akamukubita kuri bench bitewe n'ubushobozi yamubonye mu batoza baratandukanye ngiyewe credit yose ndahereza umutoza wa Rayon Sport watsinze umutoza wa APR
muri tactique kuko afite mudana ashoboka ko Lespapere ko ufite ibyo bibiri kuri kimwe yego cyangwa bitatu bite na ukazo yagiyibona yarambwite ngo apamu yarase asigaranyiza amwe nyene gira ngo birabe nda nimba twavuga ngo bibaho nimba twavuga ngo numwaku ya bira bibaho ni bisanzwe se ni ukuntu byagenze urumva nyine atagatureba byari gushoboka ko Apele gutsinda ibitego bitatu half time ari kumutoza ukuntu ico cyakabiri yaje agahindura ibintu ahubwo Rayon Sports kisanga ari guhusha kurushwa Apele ari guhusha byaranungwe cyane n'abamo credit yose ndahereza umutoza yes mu munota umwe tuva kuri Rayon Sports dukomeza kuri penalty zakozwe izimwe zatejwe zakuriye ku muntu umwe numwe bazakuriye kuri Ogera imwe yakozwe na Yunusu Watala ndikagwa na uriya musore Ramazan donc cyangira kuri Yunusu mu defanseri siwe numero nagaruri last man siwe muntu wa nyuma ariko ubona ade kubangamira cyane Ogera cyane cyane akamuhagazeho cyane buri kanya donc arimo arareba amakosa arimo arakorwa n'abasore ba Respo mu banyaruka cyane ukana ko arimo araba kini cyane bikamuvira no gukwesha aya ma penalty donc Respo na ko APR FC mu buryo bwo defendire bwawe buhagaze gute kuki twisanze Yunusu ari urimo arakwesha nka hari last man akari gukwesha ma penalty muri aburyo nka ari umukinyi wari wa nyuma nyamata ari we donc bimeze bite mu bude mu bugazi bwa APR FC hari icyo cyaba kirimo cyangwa nuko ari match byahuriranye urumva sugura nawe urumva ubwo nyine igisobanuro kibajya ari uwo bakinanaga urumva ndiwe wamuvugishaga urumva buri gihe Prince ari we kuba ari we na kapiteni uri uyu munsi urumva nyine Yunusu nta na intro yari afite mu gihe ubona mugenzi wari hasi aho ntabwo uri guhagarare ngo uvuge ngo uyu mwari si ngiri kukina nyine ubwo ushite kuba byisanzemo kuko ku rwego rwa mugenzi wari uri hasi Yunusu nuko yabyisangagamo kandi nta bundi bushinwa nta yandi mahitamo yari afite nyine yagombaga kugira icyo kubikora akakora Ogera n'umukinnyi ari igarani ritonya kwihuta urumva nta sisi ibintu bigoranye ngo ntagafatika burya kinyapi baje gukuranda ngo katafatika kuri Yunusu none Yunusu urana ni igisore ni muremure imbere ya Kaodira akaba kameze nk'akana ubona ko ikosa yagakoreye n'ubundi ni kwa kundi ni gatonya ni gatonya kamwinjiyemo Yunusu nyine ni umusore muri kwa kuri nagakubise amaguru umubiri gutya ko gusaka hano umuntu yakugize imbere koko kubera ubwenge bwako karibonye ni umusore ni karibu uje mu mbaraga nawe kwabwo kamwinjiramo gasanga kamusesereme imbere kandi umukiri amaze kugira imbere barari wifite ari kwishorera kumukoraho nta rundi rubanza ibyo ni rwose ni rucabana ndakeka ko n'umufana wa Pele yigeze burana ngo babibye kuri penalty navuga ngo keka bamaranga impamvu ari amapenalty yabonetse ibyo ni byivuze penalty zo nizo nyazo ariko abarangamutima mutuma sura bayibwe umutoza wa Russe yawishije indi tactique umutoza wa Pele cyane cyane kuri izo penalty umutoza wa Peri yatsindwa igitego kimwe penalty zabonetse mu minota 70 kuzamura zarakurikiranye mu minota 70 Apeli yabonye ko n'andi opsi ifite itangira kwinjizamo abataka ikuramo ruboneka wasaga nk'aho ari gufasha Picu mu rugo bwa defensive ikuramo abakinnyi benshi bagiye badefanda injizamo abakinnyi bataka barimo barataka gusa ingizamo Chutino sa IPR ingizamo Chutino sa ingizamo Yannick ingizamo Gilbert urumva kuko APR yagiye kwataka ariko igenda ikoramo abakinnyi ba mediateur nyakoragamo bataka kuko yashakaga nyine kumesa kwataka kora amazani nangije match urumva ikintu byari bisobanuye APR yagiye kwataka umutoza wa Respo nawe arabibona aravuga ati okay nimba ruko system imeze nanjye kamwe nimo bakinnyi bagenda buhoro Ruvumbu akuramo uwitwa Safe Lab akuramo na Charles Barre asigarana Haji asigarana na Nuza na Ogera abo ni abakinnyi bose bafite ubushobozi bwo kuba bakirukanka na baro noneho muri mediane ahita yinjizamo abakinnyi agende no kugihagarara ayinjizamo Kaisha Rashid ni muremure yinjizamo na Mvuye Kuri basangamo uriya mwana ukinaga muri mediane na Ngendahimana ni Groje abo bakagenda bagasanga ya defense yari imaze kuya batatu uko bakuyemo umwataka bazanamo Nsabimana Mabure bakuyemo Charles Bore bazanamo Nsabimana Mabure urumva Rayon Sports igiye kwita defender direct nicyo bigiye gusteb bisobanura ape nayo mutwe wabo ni ukwataka ubwo Prince niwe usigayemo Prince Nuza yari amaze kuvamo kugira ngo Christian hasigayemo Prince hasigayemo uwitwa Yunusu ndetse na Omborenga mu bakinnyi bakina ari inyuma abandi bose bari abakinnyi bafite umwagoro wo kwataka ape bisobanuye iki urafata baro yose nta mukinnyi w'umediateur ufite waza ngo afate baro ngo ayambukane ayigeze imbere
urashyira imbere tujye gushaka igitego twishyura yego respon nayo target ni imwe turi gukiza biragaragara ko umutoza wawe nawe urana mu mutwe maze kubyishyiramo abakuyemo bakinyi babo bose navuga ngo nka nimero 10 na nimero 10 basigaranye ntabwo turafata ball tuyishyira imbere umva rero yafataga ballo bashyira muri vide kwa Ojer umva Ojer we ntago ari ntago ari buze gusa gukina inyuma cyane kandi urumva Rayon Sports defitemo benshi batefanda ntabwo ari buze kugaruka inyuma cyane Rayon Sports asigara akoresha counter attack nk'umukinnyi uzi kwiruka rero yarazifataga no igakira muri vide igashyira imbere kwa APR deja amaze kumaramo abadefanda icyo byari bisobanuye kuri APR ni kimwe APR FC ntiyongera gutambaza baro yewe na position bugiye kwirushwa kuko Rayon Sports dore ikintu cyahise gisa nkaho kibye APR yasigaye nawe mediateur n'uyu n'umwe mu kibuga ifite APR icyo bisobanuye abakinnyi bose uzareba mu kibuga ifite amahugurwa yo kwataka abareba izamu bisobanuye ngo n'umudefanseri nawe ikintu aba afite ntabwo yashobora gufata baro ngo ayigeze imbere ngo atumye ikipe y'ikintu ashyira baro imbere ashaka abataka abataka no gufata baro ari navuga ngo ari solusiyo zihuse vuba vuba bashaka kureba niba babona igitego ariko kuri Rayon Sports nibyo nubwo bafite umuhamagaro wo kudefana ariko uko byagenda kose ngera kuri Mvekure ningera kuri Nika Ngendahimana ningera kuri Kalisa Rashid ko n'aba mediateur ningera kuri Roger barayifata bawe banakora kariboso k'iminota mikeya kuko nabo byagize mu kumutera aravuga ati Rayon Sports irimo irakina riboso APR bakora kariboso k'iminota mikeya nkuko Patrick yarabivuze za mande ugera gukina kuri karindwi haje wari gukina kuri 11 bihita bisa nkaho haji ahite ajya kuri nimero 9 witwaga nijuru ahita mu mukinnyi nka nimero 11 mu gihe Rayon Sports ifite baro bari gukina za riboso haji ahita ajya nka nimero 9 ganijuru 11 ko bari gukina za sistemu y'abadefanseri batatu bahita bayiransa vuba vuba kwa haji cyangwa bayiransa kwa ganijuru cyangwa bayiransa kwa Ojera ikipe ya APR ibe isa nkaho ibuze abo bakinnyi bose bafite umuhamagaro wo kwiruka ariko ntabwo twiye tubona cyane ku ruhande rwa ganijuru rumenase cyane ko yarasigaye umurenga ikintu cyarabaye umurenga ntiyarahari yarahari no so yarahari bitumaga nijuru nyine tubona umusaruro we kuko ubwo gihe Rayon Sports afite baro haji Rayon Sports afite baro yazaga kuri 11 kuko mediane APR ntabwo ari 11 mediane kuko mediane APR ntiyari irimo haji nawe impamvu itagomba kwita nka nimero 9 zo kudefendera muri mediane ahubwo ahita kujya kudefendera ku mpande bigatuma APR FC itiranze naho mu gihe baba bafite baro witwa haji akakata abaye nimero 9 ibyo rero bigatuma Rayon Sports ikina umupira noneho kuri ku gitego ku mapenalite niho tugiye penalite ukuntu byagendaga bayidegashaga ku ruhande rw'ubumoso twabibonye ku ruhande rw'uburyo umurenga aracyahari ku ruhande rw'ubumoso Cristiano aho hari yavuyemo bigatuma uwitwa Joaquim Ojera yisanga ari umwe kuri wa ruhande akaba yabatwaye isasa umva space already arayifite nta mukinnyi n'umwe kuri gatatu hari space yayibonye aragiye nagenda nka nimero gatanu uri gukina kuri aba bandi ubumengamiye ku bandi bw'umuso ni Prince turamuzi Patrick abivuze neza Prince ni umukinnyi navuga ngo n'umutoza w'igihugu ugiye uyu wagiye Carlos Ferreira yaravuze ati Prince ni umukinnyi najya mbona ashora abagenzi be we akambeshye we ntabwo yiyangaje muri duel cyangwa muri ya situation y'umudefensive ukeneye kumureba bigatuma Joaquim Ojera mucyo nk'umurabyo Prince na n'ubwo umukinnyi wihuta cyane Yinuso ari gukina nka nimero 4 akaza kumukuvura. Yaza kumukuvura. Joaquim Ojera kuri technique nyinshi afite. Navuga ngo Yinuso ntabwo afite technique nyinshi cyane nk'umudefanseur. Ubona ko ari umukinnyi ukoresha imbaraga. Bikarangira penalty baye. Zose ko ari ebyiri zavuye kuri Joaquim Ojera kuma ereri ya navuga ngo ya y'umutoza wabashije gusoma undi aramwiga. Ramazani umutoza arayibonye ko penalty ya mbere baye ahita asaba Ramazani kuva mu bakinnyi bari gukina imbere ajya gukina no kuri gatatu ahita asa nk'umujyanye kuri gatatu kuko yabonye ko yakoze amakosa umva na amerere y'umutoza wa APR utarabashije kwihangana nka bevijije arebe ko football ni ibintu bishoboka iyo witonze nawe ugatuza ugakina umupira nyine apana utukorera porosoma z'ubusazi warewe twarabibona ko ari gukina n'umutoza wamaze gupanika deja wamaze kujya kuri pressure arabiturisha abigenza gake nyina kintu umupira ngo ugomba gukina APR umutoza wabibeshye ko football ntabwo ari ibintu umuntu azanga witujya kuri pressure tubihubukire uri kuri bona umusaruro football ni kabiri kangaye se umutoza atirwe ibitego bitatu akaza akabyishyura ndio ni ibintu wako umutoza wa APR ni byanyu bya match akubwiraga derby yo mu Rwanda kwa gutsindwa bakata bana kwirukana deja na barabize yari yabibwiwe pressure zibase muri bo pressure za mukwe yo gutsindwa igitego kimwe ntabwo ari igitego yatumye kuri pressure ku buryo ukora ramperasonga z'ubusazi nyeka ko
n'imibare tujye kureba nta mibare nta mibare nta mibare ariko zagira ngo asigaye nk'imero to kwa kundi bawongereye mu tete wajya bari mu munyongera na wabashiramo bose nacyo ni mwa mujye byo bya ari 5 ya nyuma so kubashiramo nacyo kagitsinwa kwa 90 gati ku munota 70 uwo urimo rakuramo abakinyi bawe bose bakagufurira urakintu ta defend bigende bitese ntabwo biho nta mupira utabamo ku defend n'urana n'umutoza nyine wagiye kuri pressure kora remplacement mazitarizo undi na warabireba akira umupira koko we akora remplacement nyine zo bitewe nibyo APR rimira kimwe yes nibyo rero kuri no match ngewe ni Zerifani na Ogera Ogera yes abone man of the match 200 rero kuri gatwenda katuvgane ku musozo tujye kugana ku musozo ariko iyo ni super coupe yabashije equipe gutwarwa ni equipe ya Rayon Sports nyuma yuko itsinze ibitego bitatu ego so urumva ni ibitego byagizwe mu ruhare na Charles Barre umwataka wa Mugande igitego cyatsinzwe kuri penalty ngirango na Kaisa Rashid n'ikindi cyatsinzwe ndetse n'umusore Joachim Ogera gutuka mu gihugu cy'Ubugande ikaba ibyo bitego rero aba Rayon Sports bashije gweza ibyishimo abakunzi batari bakeya cyane cyane ko bari batsinze ikipe yes bari batsinze ikipe ngirango bifuza gukora batsinze amateka yabo ariyo ikipe ya APR FC rero nibyo byaranze uwo mukino ngirango tujye kugira ku musozo cyeka ni munyemera yuko mu minota ijyanwe muri ibiri twakomeza kuri donc ibintu nice tangabizwe ko meta nk'ibintu cyangwa mu byuko dukomeza kuri ka ya Mbappe nyuma yuko Paris Saint-Germain itakaje umukino wayo bakita bona ko wenda bamukineye cyane kuko amakuru avuga yuko bagiye mu bindi biganiro n'abantu gato wenda twabigarura wenda kukagingwa ejo gusa nko kuri transfer yabo ona ko muri Paris Saint-Germain imbogo takaza Neymar aragiye already amaze kugira ko unuza medical test bamaze kuyibookinga muri Saudi Arabia mu ikipe ya Al Hilal iyo ikipe ya Al Hilal iramujyana na Marco Verratti urumva Paris Saint-Germain itakaje inyinyi zo za mama Marco nyawo sinaga ari kumvikana n'umutoza yari yamuhanje na bench Mbappe nari muri squad Paris Saint-Germain mu magambo makeya irimo vurugo no kwisubira kwa na CRF n'abandi banyakatari imwe ningeze kubabwira hano bano bakamwira ngabanyakatari ngo bagira umujinya babigaragarijwe n'abafana ku munsi wa mbere ko bakeneye nababwiye resulta nizibura bizabihagije ngo abafana babwiye ati Mbappe mumuzane turi guhomba aricara cyumwe aricara sezo yose abafaransa turimo natwe bafana ba Paris Saint-Germain tuzahomba na Paris Saint-Germain cyumwe Mbappe yarabizega niyo mpamvu ku munsi wa mbere waruhagije gusa ngo bahita bamubwira ati karibu umukinnyi wacu gwina Macha turuza rakina muri weekend. Namba kwera rero gakabona ikipe bafite ni gipepe. Rero yo transfer ni ya Neymar navuga ngo iri ku isoko iri kuvuga cyane. Undi ni Mauricio Caicedo umaze gukora medical test muri Chelsea irimo 115 z'amapound nkuko Brighton yari yabivuze tuzamugurisha ku giciro cyambe cyari code ya mbere mu Bwongereza ko tubona barusha abakinnyi bose mu Bwongereza. Abaye umukinnyi uhenze cyane muri Premier League. Ni byiza cyane kuri we. And izi transfer na handi uri buze kusanga atari kuri IG yacu Instagram page yacu ya GB Sport TV magambo ifatanye tukaza kuguha izindi transferi rero ayo niyo makuru twe tubafitiye rero gusa kuri Mbappe byo mutegereje kuza kumva byinshi cyane ni byinshi tumufiteho ntabwo ari byo gusa urasimisi umusore araza kubakinira gutyo gusa azahita agenda cyangwa barongera kumwiga amasezerano adashaka kumva mu matwi ye ni byinshi kuri Mbappe kugira ngo agaruke mu ikipe ya mbere utega amatwi GB Sports TV ukande subscribe ukande akazugira kugira ngo uko notification izagita ikugiraho muri ako kanya rero nk'uko yakomeje ni kuri Instagram GB Sports TV fatanye kuri WhatsApp to twabahaye link aho ngaho ujoininga tukagaruka no kuri Facebook ni Gikonya Brothers ugakora follow ndetse na like ubundi tukaje tubana mu biganiro byacu bya buri munsi twatwatugwe buri munsi twa GB Sports we sign out.